vuga uko uzajya utangira ikiganiro ko ntangita kandi urakotora abantu nubakira ngaho utangira uko ikiganiro uzajya ugitangira kuko deja turava imbere ya kamera harimo abantu uza kwakira kandi mu kubakira uraza kubakira wivuze. This is Rwanda Paparazzi TV, ikiganiro ni lifestyle. Keza ndagusabye ndashaka ukore introduction vuba noneho dukomeze nkuko wakora introduction wakira awe ugiye gutangira ikiganiro twagiye. This is Rwanda Paparazzi TV, ikiganiro ni lifestyle. Bakanta Keza Jose, kora subscribe, share, comment, twagiye mu kiganiro. This is lifestyle, kora subscribe, share, comment, biremewe muzamuture. Yes, this is Rwanda Paparazzi TV, ikiganiro ni lifestyle. Man, uwo mumva kuri mikoro ni Vili Frank nkuko bisanzwe tubahaye ikaze mwese abari hakurya y'u Rwanda, mwaba abatuye ku ntara ya gatandatu ari mwebwe ba diaspora dukunda buri munsi. Tubahaye ikaze cyane kuri Rwanda Paparazzi TV nyera, ariko mbere yuko tubaha uburenganzira bwo kureba iyi video nkuko mparambe babwira mugomba kubanza gukanda subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV, hanyuma tukabona kujyana tugasangira ibiganiro byose bica kuri Rwanda Paparazzi TV. Kano kanya rero murabona umukobwa imbere ya kamera zanyu, cyangwa se washobora kubukoresha telefone, ushobora kubukoresha laptop urimo uramureba kano kanya. Muramubona hano umukobwa mwiza, imibiri yombi, sindi bumuvugeho byinshi cyane ariko muramuzi. Rero uyu mukobwa mureba, reka yenda mbanze mubasobanuriro gatoya. Kuri Rwanda Paparazzi TV twungutse undi muntu tugiye kujya dufatanya akazi. Uyu mukobwa mureba imbere ya kamera araza kubibwira, numwe mugiye kujya mubona mu biganiro byinshi bya bindi byo gutwika udushya rimwe na rimwe zo gutungura za gitumo. Uyu ni we rero ngirango mberetse nonaha, ari nayo mpamvu muzanye kwikubitiro ku munota wa nyuma kugira ngo mbega ku munota wa mbere kugira ngo tuganire nawe, noneho munamubona, noneho mugire n'icyo muzamunenga cyangwa muzamuhe n'ikaze. Uyu mukobwa rero akaba ari umwe uyu munsi ushobora kuba yabonye ibyangombwa bimwemerera gukora kuri Rwanda Paparazzi TV nka presenter, cyangwa uzajya ubagezaho ibiganiro bitandukanye. Rimwe na rimwe muzajya mwumva jewe ubundi mubone uyu nguyu, mwumve jewe ubundi mubone uyu nguyu. Reka mwakire kuri Rwanda Paparazzi TV nkuko bisanzwe. Turakwakiriye mukobwa mwiza. Murakoze cyane. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Uraho? Neza. Tukwakiriye kuri Rwanda Paparazzi TV. Murakoze cyane. Niko uriyumva gute kubuje gukora kuri Rwanda Paparazzi TV, ukaba ugiye kujya presenting ubwira aba bantu bari hano bakubona mu biganiro bitandukanye, uriyumva gute? Ni byiza cyane. Biranshimishije cyane. Ngo bigeze ute? Biranshimishije cyane. Biragushimishije? Yeah. Cyane. Cyane. Witeguye guha iki abakunzi bacu ko bakunda abantu batwika bimanukira, bakunda abantu batwika babaha ibintu bigezweho, donc bazi kuvuga nk'imiriro imwe bajya babona imirwano ibiki. Mbere yuko tujya aho ngaho banza ubwire abadukurikirana amazina yawe abiri ayo uzajya ukoresha mu kiganiro. Banita Keza Jose. Jose? Keza. Yego. Buriya sayo niyo amazina y'iki ndumvamo Keza, irye buri izina ry'ikinyarwanda wiswe ritari Keza nirihe? Ni Jose. Ni Jose. Niyo mazina uzajya ukoresha mu biganiro? Yego. Nibyo? Urumva wiyaminiya cyane. Abadukurikirana uyu muntu murabona azabasha kugurukana na ba bantu tujya duhura nabo b'indaya mu bipangu, murabona uyu muntu azabikora.
So guys, mwebwe mukurikije ukuntu mumureba muraza gutanga ibitekerezo, hanyuma gereka mwibarize uko yatekereje kuza gukorana natwe, akabihitamo muri make. Yabitekereje gute? Nibyo ngiye kumubaza. Muramubona, urabona ko arakeye cyane, ari kuri Fisher. Ushobora kuba ndabizi hariyo babamubonye mu ma interview yandi, hari ama interview yandi ashobora kuba yarakoze ariko atarakirwa kuri Rwanda Paparazzi TV. So uyu munsi rero nkuko muri kumubona, uyu tugiye kujya tubana bugiye mu biganiro. Ngaho tubwire, watekereje ute kuza gukora kuba wumva ugomba kuba ukora kuri Rwanda Paparazzi TV? Ndeba iyo nkurikirana ibintu mukora biguruka kuba murimo, naricaye ndabyitegereza, mbona nibyo nshoboye. Ubona nibyo ushoboye cyane. So bivuze ngo rero ngewe naje ngiye kubazanira udushya twinshi cyane. Ubwo nibyo bintu uri kuvuga uzabyerekana? Nzabyerekana. Nibyo? Wari usanzwe se hari ahantu wigeze ukora ibintu by'itangazamakuru ku buryo wumvaga ubifeelinga ugomba kuba uri muri iyo ntuza? Ngewe narabikundaga kuva kera, nkiri umwana narabibonaga nkabikunda. Yego. Ariko simbone ukuntu mbijyamo bitewe nuko nabaga ndi ku ishuri kandi ndi mu bintu byinshi, ariko ubu nonaha nabijemo. Wabijemo kandi urumva wiyaminiya kubikora? Yego. Ni rero mu mpinduka kwe dukunda impinduka ku byo twakora, ku byo nakoraga, kuko narisanzwe ari jye w'abantu bumva gusa babona ndi gukora. Urumva ari ihe challenge ugomba kuzana kwereka abanyarwanda icyo ugomba mbega ukurikije uko nabikoraga. Wowe urumva ari izihe mpinduka ugiye kuzanira abagiye kujya bagukurikira? Hari ahantu henshi waba utaragiye, ariko ngiye nzajya njyayo kuko ngewe ndacyari mutoya. Ndacyafite amaraso. Muri make hari aho nari ntaragera wabonaga hakenewe kujya, wumva uzajya. Ibyo ni ibintu uri kuvugira hano imbere ya kamera, kandi abagukurikirana bizeye ko Keza agiye kujya agera ahangaha. Umukobwa witwa Keza wayakuramo, wahoze akundana na Yakuramuzi? Keza ndamuzi. Uramuzi? Aha. Ubwo rero Keza nawe yabaye umunyamakuru kuri televiziyo yindi akoraho. Ubwo ni ukuvuga ba Keza babonetse bagiye kugaragara mu itangazamakuru muri nka babiri. Yego. Ubu koko uzaza ukore ugaragaze power, ugaragaze gupresentinga neza, ukurure audience, abantu baze babone ko ushobora kuba umurusha nko kuvuga cyangwa nko kuba wakora ku buryo ugaragaza motivation y'irutiye. Ariko banarebye se boyisha ntiribaha. Nibaha iki? Nibareba uko bazabibona. Uko Keza yakoraga, je ntabwo ari konje gukora. Wowe uje gukora. Gusenya ibikuta. Ndazi neza ko Keza se yigeze arengana muri Kigali. Wewe uzarenga. Ndazagoma nzajya njyayo. Ujye gushaka y'inkuru. Reka je. Guys, uyu ni Keza, welcome kuri Rwanda Paparazzi TV. Mugiye kujya mubana nawe ngaho, yenda turaho ngaho. Ndashaka ukore introduction y'ikiganiro cyacu, ukuntu tujya tugikora. Kugeza ubu nta kiganiro gifite irindi zina kica kuri Rwanda Paparazzi TV. Igicaho ni lifestyle ku bantu bose. Noneho nanjye ndagusabye, ndashaka ukore introduction nkuko, kuko nicyo kintu cya mbere ugomba kujya unakora kandi ugikoze neza. Noneho ndashaka wereka abadukurikiye hano, ubereke koko niba usanzwe ukurikirana ibiganiro, introduction zacu uko zisanzwe zikora, cyangwa se ushiremo n'ubundi buryohe. Ngaho twagiye. This is Paparazzi TV. Wabyije baravuga batangira introduction, baravuga ngo this is Rwanda Paparazzi TV. Ikiganiro ni lifestyle.
ubwo nakurobeshaga noneho nanjye ndashaka gukora introduction kuko uyizuvuga ngo this is paparazzi no Rwanda paparazzi twagiye this is Rwanda paparazzi akazi kakunaniye ariko ntago urumva nibwo umuntu aba akibijyamo ariko uko waba ubijyamo kose ikintu cya mbere ugomba kumetiriza ni introduction noneho ngaho iyo yanjye niba ikunaniye vuga wowe uko uzajya ubivuga bibwira abantu barimo barakureba vuga uko uzajya utangira ikiganiro kandi urakotora abantu nubakira ngaho utangira uko ikiganiro uzajya ugitangira kuko deja turava imbere ya kamera harimo abantu uza kwakira kandi mu kubakira uraza kubakira wivuze. This is Rwanda Paparazzi TV ikiganiro ni lifestyle. Yes guys, dukomeje ikiganiro na Keza nkuko muri kumubona. Keza ndagusabye ndashaka ukore introduction vuba noneho dukomeze nkuko wakora introduction wakira awe ugiye gutangira ikiganiro twagiye. This is Rwanda Paparazzi TV ikiganiro ni lifestyle. Bakanta Keza Jose, kora subscribe, share, comment, twagiye mu kiganiro. Aha, mwamwumvise akoze introduction yakira urumva ko agerageza yafashe introduction yacu imbega y'ikiganiro azi no kuyivuga. So Keza niwe tukirimo kuganira rero. Mbere yuko utekereza kuza gukora ikijyanye n'itangazamakuru hari umuntu waba yaragishije inama kugira ngo mbega abe waramwigishije inama ukamubwira ati ngiye gutangira kano kazi cyangwa byakujemo uravuga uti reka nshake vidi n'ikipe ye mubwire ko agomba kumpa akazi ko gukora kuri Rwanda Paparazzi? Nagishije inama wagishije inama hari musaza wanjye mfite uba hanze bamwita Clement naramuhamagaye ntase ko nkunda ibintu by'itangazamakuru nkaba nshaka kubijyamo wangiriye inama arambwira ati niba ubikunda ukaba wumva ubikunda ushaka kubikora yego uzabijyemo reka nshaka umuntu bita Frank n'ikipe ye mbabaze tese kujya kubikora byansaba iki bigomba iki bisaba iki. Frank arambwira ati kubikora kubijyamo ntacyo bisaba uretse kuba ubikunda ubishatse ukaba wumva ufite ubushake ubishaka pe ndabishoboye. Yarantumiye mu kiganiro dukora mu kiganiro nyuma njya mu gakino kaba n'uyu munsi ari ubwo wavuze uti noneho ngomba kuza tukaba twaguhamagaye mu kiganiro kugira ngo noneho tugirane ikiganiro tunakwakira muri make. No kuvuga ngo umuntu wese uje mu ikipe yacu kuko ikipe yacu ni nini harimo abakinnyi b'amafilime habamo n'abandi duhurira mu biganiro nk'uko buriya nabo mbabaraka ari nk'abantu bacu duhorana. Ariyo mpamvu rero nawe uyu munsi wamaze kwinjira mu muryango wacu. Hanyuma rero reka noneho tujye ku kindi kintu. Hari igihe tujya mu biganiro tugasanga abantu yenda nk'urugero twasanze nk'abantu barimo barateretanira ahantu cyangwa se tubaguye gitumo kenshi cyane abo bantu hari igihe bakarwana bagashaka no gukubita umukameramani cyangwa n'uri kubabaza nandi bakansembukana rimwe nk'abahunga. Umunsi twagiye ahantu tukasanga hari abantu wagiye ahantu n'umukameramani ugasanga hari imirwano uzabigenza gute Keza? Nawe uzarwana uzamenya gukiza intambara uzabigira gute? Ko nabonye bino bintu bisaba abantu bafite imbaraga. Urakiza ariko nugukiza ubuse we nujya gukiza n'ubufurisheri bwawe ufite bakakumenaho inzoga cyangwa bikagenda hakaba waguhahatira akagukubita uzabigenza gute nk'umuntu uri mu kazi? Ukuzi ko bishoboye ntago nawe wajya kurwana ufata umwe ntago ufata bombi ufata umwe ukamuhungisha undi ukamusiga aho ngaho urumva ntago abafata bose. Yego
aha ni ukuvuga ngo muri make izo ntambara nawe uzajya uzinjiramo urebe ukuntu bihosha nicyo ushaka kuvuga. Yego. Hari izindi nkuru tujya dukora z'abantu bakenera ubufasha baba bameze nabi, baba bakeneye kubavugira kugira gute, abo bantu uzaguhamagara yite ashaka ko umukorera ubuvugizi, avuga ati nkeneye ko wankorera ubuvugizi, nkunda kubona kuri Rwanda Paparazzi ariko ndifuza ko wankorera ubuvugizi, uzamufasha iki cyangwa se uzabikora iki? Nzamufasha kuko nanjye ikintu nzakora nzamukora ubuvugizi hakurya no hakuno hose, nzamukora ubuvugizi, tuzamufasha ibishoboka, ariko nzi ko bizakunda kandi tuzabikora. Ni ukuvuga muri make wijeje abantu ko umuntu wese uzagukenera ko hari ubufasha runaka ugomba kuba wamufasha mu gihe uzaba uri mu kazi k'itangazamakuru, uzamufasha. Nzamufasha. Okay. Aha, uyu ni Keza turi kuganira, numwe mu banyamakuru bagiye kujya baboneka hano kuri Rwanda Paparazzi TV, ndetse bamaze no kubona n'ibyangombwa by'amakarite biki. Kubijyanye no kuba tuzajya tuba turi kumwe nawe ni ihame, ubwo mwabyumvise, niyo mpamvu namuberetse. Aha, icyo rero muri wowe wumva usaba abantu bagukunda bazagukunda ni iki? Bagiye ndashaka unsubize uko nari nkubajije. Ni iki? Guys, icyo nabasaba, ndabasaba kunkurikirana, kanyereka urukundo, kankurikirana mu gihe natanze ibiganiro, mugakora comment, subscribe, comment mukayikora, ubundi aho nakoze ikiganiro nabi mukambwira, mukankosora, nkikosora aho nabikoze nabi kugira ngo bose nababone ko nakoze akazi neza. Muri makeya no kuvuga ngo icyo bashakaho ni ukugushyigikira mu banshyigikire rwose, nicyo mbasabye, nicyo mbisabiye. Umugabo ko hano tugiramo abagabo benshi b'indaya bakunda gukurikirana nuza Rwanda Paparazzi TV. Ntihagira se abazaba kugutereta bashaka amanimero yawe, uzabigenza gute ko mbizi ko bahari? Bizagenda gute umuntu uzaba yagukunze? Tugira abagabo benshi hano rero bajya bakunda avuga ati je hano sinzahava kubera nahabonye kanaka, kubera nahabonye Keza. Yenda jewe ntibajya bagira amahirwe yo kumbona cyane, yenda nibananyiteza, ariko noneho wowe nkakuki bashobora kuzakubona bakajya bumva batagira gute. Niba bazajya bashaka kugutereta se ubwo bizagenda gute ko mbizi ko byo bitajya bibura mu bantu? Njyewe ndahari, uzumva nshaka azampamagare, mu gihe tuzaba tumaze kumenyerana nzajya mbahereza contact, bajye bamamagara bambwire tuganire, ndahari rwose. Nibyo ndahari. Aha, uyu ni Keza kuri amarinete. Abantu bose icyo kibazo bari bagifite, kuri amarinete bakurebe neza barebe ko ari wowe. Ni wewe muramureba, uyu niwe Keza, ejo bundi batazabajeshishiriza mu marinete mukamubona mukagira ngo tiyenda siwe, cyangwa se mukaba muvuga ngo mwavuganaga n'umuntu mutabonye, niyo mpamvu mubwiye ngo akureho amarinete. Keza, hindukira gutya turebe iyo misatsi yawe, abantu bakurebe neza babone ko ari wowe. Hari ukuntu mujya mugira imisatsi yanyu mukayinaga ukuntu, abantu barimo baragushishoza, reka barimo baragushishoza. Uyu niwe Keza muri kubona imbere ya kamera, na marinete yakuyeho, niwe agiye kujya atwika kuri Rwanda Paparazzi TV, amfasha akazi nk'uko bisanzwe, tuzajya tubana buri munsi. Keza, mbere yuko yenda tujya ku musozo wa kino kiganiro, kugira ngo tujye no mu kandi kazi, dore ko dufite akazi tugiye gutangira gukora ubu ngubu, ndashaka nk'impamba cyangwa nk'abano bantu bari kudukurikira, uvuga ibintu wumva naba ntakubajije kandi wumva ugomba kuzabigaragaza mu biganiro uzaba uri gukora. Mikoro ni yawe, ngaho bivuge ni ibihe ibyo wumva yenda mu mpinduka zawe, nko mu byo wumva ushobora kuzagenda ukora mu mpindura, mbega mu bintu bihindutse, mu bintu bitandukanye n'ibyo twari turi gukora. Ibyo wari wabivuzeho, ariko ubu
nibyo nshaka gushimangira byawe. nuko ngiye kujya mbazanira udushya ibyo mutigeze mubona, aho Frank atigeze agera nzajya ngerayo, ibyo atigeze abereka nzajya mbibereka, ibyo mutigeze mubona nzajya mbibereka byose. Ndumva ariko dushya n'abana bazanira Nibyo gusa nibyo wumva uzabazanira. rwose. Okay. Guys, murabyumva rero, uwo ni Keza, twari tugiranye ikiganiro kigufiya kugira ngo abiyereke mubereke nkuko bisanzwe. Yewe nababwira nti ni David nari mwakiriye, ntabwo ndi butinde cyane. Icyo twashakaga nagira mbereke Keza turimo turaganira hano uyu munsi, kandi mwumvise ko yababwiye ko kuva kera yakundaga ibintu by'itangazamakuru. Noneho inzozi ze birangiye, izo nzozi ze azigezeho. Uyu munsi rero akaba agiye gutangira kuri Rwanda Paparazzi TV. Muzajya muba muri kumwe nawe mu bindi biganiro, mutazajya muba mumbona, muzajya mugira gute mubona we. Abantu babwire bajye kuri Rwanda Paparazzi bakora iki, donc niki wumva ubutaha mu kiganiro uzajya unabashiraho Instagram yawe, imiyoboro yawe ya social media ukoresha, abantu bajye bagukurikirana. Bajye kuri Rwanda Paparazzi bakora iki? Nta kindi bakora ni subscribe, share, comment. Nta kindi nabisabira nicyo. Nicyo ngicyo. No kunshyigikira. No kugushyigikira. Mwabyumvise, twereka tujye mu bindi biganiro. Mumaze kumva uwo ni Keza, narinde kumubereka, niwe twari turi kumwe mu kiganiro. Guys, ikiganiro nakagaruka. Imana ibahezagire. Yewe ni Vidi Frank nkuko bisanzwe. Keza mumushyigikire, mube hafi, kandi ndabizi neza ntabwo azaba bihiriza, azabakorera ibintu byiza cyane. Keza, bye. This is lifestyle. Kora subscribe, share, comment, biremewe. Muzamuture